Guhaikaze wowe ukunda ibiganiro byacu Hot 250 TV ndetse na Rainbow 250 TV nitwa Samuel wihanganye nongeye kwishimira kubana nawe aho uri ahari hose abari muri Amerika abari Iburayi abari muri Asia ndetse no muri Afrika birumvikana by'umwihariko mu Rwanda uhaye ikaze ku biganiro byacu aho tugiye kuganira ku buzima nkuko twabibonye tuzaba tuganira ku buzima tuganire ku mibanire ariko kandi tuganire no kuri business so uyu munsi rero twabisabwe n'abantu benshi ko twazagaruka ku miterere y'abantu by'umwihariko tukagaruka ku mirire yabo uko babayeho abantu bafite ubwoko bw'amaraso by'umwihariko bari mu cyiciro cy'amaraso y'ubwoko bwa A ubundi nk'uko murimo murabibona aha ngaha ubwoko bw'amaraso buri mu bice bine dufite ubwoko bw'amaraso bwa A tukagira ubwoko bw'amaraso bwa B tukagira ubwoko bw'amaraso bwa AB ndetse tukagira n'ubwoko bw'amaraso bwa O kuko ubwoko ari bune bw'amaraso abantu babufite batandukanye ariko uko batandukanye nako n'imiterere yabo iba itandukanye bivuga ngo umwe ibyo akunda babitandukanye n'ibyo undi akunda uko abayeho bitandukanye n'uko mugenzi we abayeho ni byiza rero kumenya ubwoko bw'amaraso yawe bitazagufasha gusa mu bijyanye n'igihe waba ugize impamvu kwa muganga wayakenera ahubwo bikanagufasha no kumenya imibanire ndetse n'imirire kuko iyo uzi ubwoko bwa mugenzi wawe bw'amaraso ye ukamenya uko abaye ukamenya ibyo akunda wirinda bya bindi adakunda ahubwo ukaza kwimakaza bya bindi akunda iyo uzi ibijyanye n'imirire ishingiye ku bwoko bw'amaraso bibasha kugufasha kumenya uburyo wamaze kurwara ibiribwa bishobora kuba byagufasha kugira ngo bibashe kukuvura cyangwa se byihutishe kukuvura ikindi umenya impamvu ibiribwa bimwe n'imwe ushobora kuba wabirya ukumva ntabwo uri kumera neza mu mubiri ubundi mu by'ukuri ibiribwa byose abantu bihari abantu barabirya nta n'ikibazo ariko hari ubwo urya ibiribwa ugasanga nta kintu bikumariye kubera ko bitari kujyana n'uko uteye nk'uko ufite ubwoko bw'amaraso bwa A batagutera amaraso ya D bivuga ngo n'ibyo kurya byakagombye kuba akenshi umenye ngo ese iki cyiciro ndimo nakagombye kwibanda ku biki uyu munsi rero reka tuganire ku bwoko bw'amaraso bwa A turahera ku bijyanye n'imiterere yabo uko bameze uko bakora ibyo bakunda niturangiza tuze kugaruka ku byo umuntu agomba kugerageza kwibandaho mu byo agomba kurya ariko kandi turaza no kugaruka ku bijyanye n'uko ugomba kubana nabo abo bantu ukamenya ngo bateye gute noneho uzabana nabo gute kuko mu rugo iwawe ushobora kuba ufite amaraso ya A uri umugabo ufite umugore ufite amaraso ya O bivuga ngo ibyo ngibyo birashoboka cyane turashishikariza abantu bose kumenya ubwoko bw'amaraso yabo ariko mukanakurikirana ibiganiro byacu kugira ngo ubashe kumenya uko uyu muntu ateye ubashe kubana nawe neza kandi niba hari ibindi afite udakunda ubashe kubyihanganira kuko ntabwo ushobora kuba wabihindura reka rero twihute turebe ubushakashatsi icyo bubivugaho ubushakashatsi bwakozwe n'impuguke mu Buyapani bwagaragaje ko abantu bafite ubwoko bw'amaraso buri mu byiciro bine abantu rero bafite ubwoko bwa A ni abantu igihe cyose baba biteguye kurema ubushuti aho ngaho twinjiye noneho mu miterere yabo ni abantu bashaka kurema inshuti ni ukuvuga ngo iyo ahuye nawe nta kindi aba agamije ashaka ko hagati yawe nawe mugira umubano mubana neza ariko kandi mu b'inshuti kandi ikindi bakunda ni uko bakunda kwihugiraho gusa ariko akaba ari umuntu wihangana ni ukuvuga ngo ushobora kubonamo bimwe hari n'ibindi ushobora gusanga bitarimo bitewe n'aho umuntu yarerewe bitewe n'ubuzima yabayemo ariko ibyinshi muzajya mugenda mubona hari aho bigenda bihura muri comment muzatwandikire mu by'ukuri ubu bwoko niba hari umuntu uzi uteye gutyo uvuga uti uyu muntu rwose ibi ngibi mbimuziho ikindi rero ni uko bafite ikindi kintu cyiza kuri bo ni uko iyo ababaye ntatinya kubikugaragariza kimwe n'iyo yishimye ni ukuvuga ngo wa muntu niba ababaye arakubwira ko ababaye rwose urabibona niba yishimye urabibona ko yishimye rwose ibintu arabikwereka ariko kandi afite ikintu ugomba kwitonda cyane afite uburyo abika inziza inzika iyo akosherejwe ni ukuvuga ngo iyo umukoreye ikosa ntabwo ahita yibagirwa ntabwo mu gitondo biba byarangiye oya abika inzika afite ukuntu akomeza kubizirikana bivuga ngo rero mu gihe wakoreye ikosa ugomba kumenya uburyo utumva ko umusaba imbabazi mu mwanya agahita abyemera cyangwa se utumva ko muhita mukomeza kubana nk'uko mwabanaga utumva ko niba wakoze ikosa rituma gutakariza icyizere kiri bite cyongera kikagaruka ni umuntu ugomba gutwara gahoro gahoro ikindi nanone ni uko akunda kuvuga no gukora ibintu biri ku murongo ntabwo akunda ibintu by'akavuyo niba umugabo wawe afite ubwoko bw'amaraso bwa A
ntabwo azashimishwa no gusanga ibintu byose byanditse asanga kimwe kiri hejuru y'ikindi, azakunda ibintu biri ku murongo. Ashobora kureba ino video akabona ukuntu hano hari imboga, akabona ukuntu hano hari igikoma cyitwa kirenga, akabona ibintu byose bikamubangamira. Niba bikubangamiye umbabarire, gusa niko bateye. Ikindi agaragara nk'uwicisha make, ariko kandi ku rundi ruhande akunda gutegeka cyane. Ni ukuvuga ngo ni umunyagitugu, ni umuntu utinginga cyane. Niba ari umuyobozi mwiza muri kampani, afata imyanzuro ikomeye, kabone nuko niyo yaba ishobora kugira izindi ngaruka, ariko yirengera ingaruka. Muri gahunda ijyanye no kutavugisha ukuri cyangwa se kubeshya, ntabwo biri mu bintu bakunda gukora rwose. Iyo akubwiye, akubwiza ukuri. Kubeshya biramugora. Iyo ari umwana mu rugo akaza gukora ikosa kugira ngo aze kwidefanda, biramugora, bituma uvumbura uwo mwanya. Ntabwo iyo mubana ibintu ari kukubwira akubeshya uhita ubibona kuri we, kuko kubeshya ntabwo aba ari ibintu, ntabwo ari ibintu bye. Ikindi, bakunda guhanga udushya. Ni abantu bakunda kugira innovation, ni abantu bakunda kudakora ibintu nk'abandi babikora, bakora ibintu bibiri extraordinary. Ni abantu bakunda gucreating ikintu gishyashya muri business. Baba abantu beza cyane. Ufite ubwoko, I suggest yuko wazakora business, uzabasha kugera kuri byinshi, you can be successful. Ikindi rero ni uko aba yumva yahora mu mahoro n'umutuzo. Ntabwo akunda ibintu bimubangamira. Ntabwo akunda ko umuntu aza ku nkeke. Ntabwo akunda ko ku kazi bamushyiraho pressure. Ntabwo akunda ko ahora mu bintu by'ibibazo bimubuza umurongo. Akunda umutuzo muri we. Niba rero umuzi cyangwa akaba ari wowe, uzabashe kumenya uko ugomba kubyitwaramo. Acika intege vuba mu bintu akora, nanone acika intege vuba. Umuntu ufite ubwoko bw'amaraso ga A ashobora gukora business, nyuma y'ukwezi abona bitari kugenda agahita afunga umuryango. Ni umuntu ushobora gutangira ishuri, yabona bitari kugenda neza agacika intege akumva ko bya akabyihorera agashaka ibindi. Ni umuntu utihangana igihe kirekire. Doka agira kwihangana, ariko mu bintu bigenda gukora ikintu cya kindi bisaba guhatiriza ukabaho igihe kirekire, biramugora. Iyo mukundana mu rukundo, ashobora kubona akadefu gatoya kwihangana kugira ngo mukomezanye, rimwe nimwe bikamugora akaba ashobora kubihagarika. Bivuga ngo rero ugomba kumenya uko ubana nawe, kandi nawe niba ufite ubwoko ukamenya yuko aho gucika intege ntabwo ugomba kubireka ngo bigumane wowe, ahubwo ni ukubigerageza kubyenda kwimprovinga iyo weakness ufite. Nanone ibyo bintu bigutera kutagera ku cyo wiyemeje vuba. Iyo ugiye gutangira gukora ikintu warangiza ukaba uri umuntu ucika intege, akenshi kuba successful bishobora kuba byakugora. Nubwo hejuru twabonye ko kubijyanye na leadership aba ari beza, ariko kandi nanone kubijyanye no gucika intege, aho hantu ugomba kugerageza kuhimprovinga. Ariko kandi iyo ubana n'umuntu ufite icyo kintu, ntabwo ari byiza guhora umwibutsa iyo weakness, ahubwo ni byiza kumwubaka hahandi ukamuha motivation. Niba ari umugabo wawe ukamubwira uti you can do it, gerageza, komeza, bizagera bigende neza. Niba ari umugore wawe akora ikintu runaka ukabona n'urugero, n'umuhanzi ashaka gukora indirimbo nyinshi ariko yagera mu gataka ngo ntabwo ari kuzireba, ufite channel ya YouTube nk'iyingiyi ukora ibiganiro ukabona ntabwo birebwa, gerageza ukomeze, bizageraho bigende neza. Rero ikindi twavuga kuri ubu bwoko bw'amaraso, ni uko ubwoko bw'amaraso nanone hari ibiribwa buba bugomba kwibandaho cyane mu byo bugomba kurya. Ni ukuvuga ngo ubwoko bw'amaraso bwa A ni abantu bari mu cyiciro cy'abantu twita aba vegetarian. Vegetarian rero ni abantu by'umwihariko baboneka mu bintu bijyanye no gukunda gukoresha cyane ibintu byitwa imboga ndetse n'imbuto. Ni ukuvuga ngo ibyo ngibyo kuri bo ntabwo bibabera ibiryo gusa, ahubwo bibabera n'umuti. Bivuga ngo niba ufite ubwoko bw'amaraso bwa A, gerageza ujye wongera cyane ibintu by'imboga cyane kurusha gukoresha ibintu by'inyama n'ibindi, kuko abo ngabo tuzababona mu biganiro bizakurikiraho. Abantu rwose barya inyama ntihagire n'ibibazo bibatera cyane, ni abantu bo mu bwoko bwa O cyane. Bivuga ngo rero wowe niba ufite ubwoko bwa A, yego, ni byiza kugerageza gukoresha cyane ibintu birimo imboga nyinshi ndetse n'imbuto. Abantu rero bari muri ubu bwoko, ni byiza gukoresha ibinyampeke, ubwoko bw'ibinyampeke bitandukanye. Nanone kandi ibinyampeke bitandukanye twavuga ibigori, ibishyimbo, amasaka n'ibindi. Ubwo ni ukuvuga ngo rwose n'ufite ubwoko bwa A, iki gikoma cyitwa kirenga mixed porridge uzajya ugeza ugishake, gifite intungamubiri, kirimo ibigori, amasaka, soya ndetse uburo ndetse n'ingano. Ni igikoma cyiza ushobora kubona kuri supermarket zitandukanye. Tuzagenda tubibona, tuzagenda tubigaragaza, tuzagenda tubabwira ahatandukanye mushobora kuba mwagenda mugisanga. Dukomeje, buri munsi abo bantu ni byiza kumenya yuko
baba afite ubudahangara cyangwa se ibyo twita sensitive baba ni sensitive cyane nuvuga ngo ni byiza kugerageza kurya bira bintu by'imboga cyane bizagenda bigufasha naga ari bira byonyine twabateguriye ahubwo nuko twabateguriye ibijyanye n'ibyo kurya kuva ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa gatanu aho I mean wa karindwi twabateguriye ibyo kurya by'iminsi irindwi umuntu agomba kwibandaho mu gihe ufite ubwoko bw'amaraso bwa bivuga iki ahangaha ni muri cyagihe ushobora kuba ufite ubwoko bw'amaraso bwa A ariko ukaba ufite ikibazo cy'umubyibuho ukabije mu gihe ufite ubwoko bw'amaraso bwa A ufite umubyibuho ukabije rero hari meal plan cyangwa se gahunda twaguteguriye ikuvanira ku munsi wa mbere kugera ku munsi wa karindwi ibiryo ushobora kugenda urya impamvu nashatse ko ikiganiro tukigarukaho unyarukire kuri channel yitwa Hot Not ugiye kuri Hot 250 TV uzajya ubonaho ibiganiro ariko ugiye kuri channel yitwa Rainy Boys Food twakoze ibiganiro by'abantu bafite ubwoko bwa A tuzanabikomeza ariko abantu badusabye cyane ko n'ubwoko bwa A twazaguvugaho nubwo n'ubundi bwoko tuzabasha kugenda tubugarukaho bivuga ngo kuba ufite ubwoko udafite ubwoko turi kuvuga ntabwo bivuga kutareba ibyo bukunda kutamenya ibyo bagomba kurya ahubwo ni byiza kubireba kugira ngo ubashe no kuba wajya umenya uko bategura wanabagira inama banarwaye kumenya ibyo bakoresha aha rero reka tuvuge ku bijyanye n'ibiribwa bibavura ibiribwa bibabera umuti iyo bagize ibibazo by'uburwayi n'ibi bikurikira ni byiza cyane mu byo uyu muntu arya birumvikana twavuze ko ari byiza kwibanda ku mboga cyane ndetse n'imbuto ikindi kunywa amazi nibura hagati ya litiro ebyiri n'igice kugera kuri litiro eshatu ariko nanone tuzagaruka ku kijyanye no kunywa amazi bijyanye n'ibiro ufite aha turi kuvuga ku bantu bafite umubyibuho ukabije bamaze kurenga bamaze kujya mu cyiciro cya obesite aha ngaha twabiteguye ku buryo ushobora kunywa amazi hagati ya litiro ebyiri kujya kuri litiro eshatu ariko tuzabereka n'amazi mugomba kunywa ku bipimo byabyo byayo ikindi aya mazi ushobora kuyakora ari akazu yazi kubashyiramo indimu ku munsi aya mazi aba meza cyane aya mazi nibura ugomba kuyafata iminota 30 cyangwa isaha mbere yo kurya cyangwa se nyuma yo kurya hagati kunywa amazi icyo gihe nibyo byiza ariko iyo weye uri kurya ntabwo ari byiza tuzagenda tubona ayo makosa akorwa iyo abantu barimo bararya kugira ngo ubyirinda atazagutera ikibazo ikindi gukora siporo buri munsi ubishoboye ariko utabishoboye nibura wakora iminsi ine mu gihe iminsi ine nibura isaha imwe buri munsi ikindi muri siporo ushobora kwiruka ushobora kunyonga igare ushobora kugenda n'amaguru ushobora koga n'ibindi n'ubundi buryo butandukanye kurya imboga nyinshi rero kurusha ibindi ndetse z'ubwoko butandukanye ariko kandi ukirinda ko ubiteka ngo bishye cyane ikindi nanone imboga ugakoresha iziri fureshi ugakoresha bya bintu biba bikiva mu murima bitamaze igihe kinini ku isoko bitamaze igihe kinini byaramaze kwangirika ni byiza kugerageza kubyibandaho ikindi ni ugukoresha imbuto ziri fureshi nk'uko twabivuze kuryama hashize nibura iminota kuva ku isaha imwe kujya ku isaha imwe n'iminota 30 mbere nyuma y'uko umaze kurya niba umaze kurya uhita uryama bimwe mu bintu bya mbere bijya bibaho bituma habaho umubyibuho ukabije mu buryo bwihuse ni uko akenshi usanga umuntu ariye yarangiza agahita agera gute akahita anaryama ntabwo rero ari byiza ikindi ni ukugerageza gukoresha salade cyane ibintu bibisi cyane ni ukugerageza kandi gukoresha mu ngano y'ibyo kurya nibura kimwe cya kabiri kibiri ku ifunguro ryawe bikaba ari za mbuto bikaba ari za mboga ariko akaba afite n'imbuto ku ruhande ikindi ku mavuta ni byiza kugerageza gukoresha amavuta ya olive ariko kandi cyangwa se amavuta olive ni umuze muyazi cyangwa se amavuta yayo benshi niko bayazi nanone kandi ni byiza kureka isukari cyangwa se kugabanya isukari aho ukagerageza kujya wibanda ku bijyanye no gukoresha ubuki reka noneho dutuzemo gatoya niturangiza tugaruke n'ibyo umuntu agomba kurya